Mwaramutse bwana Kawaya. Yego mwaramutse. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ku itariki ya 15 Gushyingo 2023 Kigali mu Rwanda. Tugeze ku isaha 11 za mu gitondo. Aba nifuza kukubaza amakuru y'ingenzi azindutse avugwa mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyaruguru. By'umwihariko amakuru afite ahuriye n'imirwano ikomeye iri kubaga T23 ndetse na FRDC. Byifashe bite? Tugeze amagira nuko muri santre ya Mushaki kuri ubu ngubu bari gusaka mu mazu. Yego, ibyo ni ibikorwa biri gukorwa nande? Biri gukorwa n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'abawazarenzo. Yego, iryo saka riri gukorwa hagamijwe iki ubundi? Biri gukorwa hagamijwe ko umutwe w'inyeshyamba mu Veta byatangiye kugenda bikekwa ko ushobora kuba warageze muri santire ya Mushaki. Yego, bakaba baragezemo mu biyoberanyije bimeze bite? Dusobanurire neza. Biyoberanyije bitewe nuko ubwo ku munsi w'ejo bundi nibwo nababwiraga ko ku itariki ya 8 ko muri santire ya Mushaki ko abakatanyama n'ubundi n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'abawazarenzo ndetse n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC ndetse nabo bafatanyije ndavuga FDLR nubwo bazamutse kuri ya antene ya Mushaki kugira ngo batangurukanwe n'umutwe w'inyeshyamba ya Veta kugira ngo n'ubundi kaza kwigarurira kari agace bikaranya n'ubundi se yinjira muri mu mujyi wa Wasake ndetse no mu mujyi wa Goma. Kugeza magingo aya rero nuko habaye ibikorwa bijyanye n'umukwabu n'ubundi muri Mushaki kugira ngo barebe ko barebe ko n'ubundi basaka kuko byatanyijwe n'abikekwa ko hari ibyitso bya Mvetano n'ubundi bishobora kuba byarageze muri santire ya Mushaki. Yego, muri iryo sakwa haba wenda hari abafashwe bakekwa ko bari gukorana n'umutwe Mvetano wa ku ruhande rw'uko bamaze gutekereza ibyo ngibyo. Ugeza magingo ya umushumba wanjye yashimuswe baramutwara bitewe nuko niwe wasize ku matungo yanjye. Kugeza magingo n'ubundi nuko namubuze gusa ko ariko harabambye ko n'ubundi ashobora kuba yatwawe ikaba bibukwe ko n'ubundi ngo yakoranaga n'umutwe w'inyeshyamba wa Mvetano n'ubundi byake kandi n'ubundi ikigaragara ni ukuba mutwe n'ubundi bitewe nuko yavugaga ikinyarwanda kuko ngo kuko bamubwiye za ndimi zabo n'ubundi baba basanzwe bakoresha biranya n'ubundi binaniwe bahita bamutwara. Kugeza magingo ntabwo nari namenye irengero ryiwe. Yego, haba hari abandi batwawe wabashije kumenya? Hari n'abandi bagiye batwara. Yego, ko kugeza ubu ngubu urakurikizaho iki? Wabimenyesheje inzego z'umutekano ndavuga polisi cyangwa se abayobozi bo muri iyo santire ya Mushaki? Kugeza magingo ya nabibamenyesheje ariko n'ubundi bavuze ngo n'ubundi baraza kugenda bayikurikirana ariko kugeza magingo muri iki gitondo n'ubundi kuko byabaye ku munsi w'ejo nimugoroba kugeza magingo n'ubundi muri iki gitondo nta makuru nari namenya yaho ay'ahantu yabaherereye. Yego, kugeza magingo ya ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru hajya hasakara amashusho ateye ubwoba agaragaza ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bikomeje gukorerwa bamwe mu Banyekongo. Ibikorwa bikaba biri kuba benshi bakavuga bati ibiri kuba nyamara ntiyatagira igikorwa biraza kuvamo ikindi kintu. Kugeza ubu ngubu haba hari ingamba zidasanzwe ubutegetsi bwa Kinshasa bwafashe kuri ibikorwa by'ubugizi bwa nabi biri gukorerwa bamwe mu Banyekongo. Kugeza magingo ya nta ngamba zari zafatwa na leta yo kumwe Kinshasa kuko nuko ngo niba bavuze ngo tugiye kuza n'ubundi tubikurikirane hakorwa iperereza n'ubundi birangirira iyo ngiyo n'ubundi nta bikorwa n'ubundi wapfuye n'ubundi aba yapfuye ndetse nuko n'ubundi ibyo bikorwa n'ubundi ntabwo birangira ahubwo noneho uko watangaza ibyo ngibyo ni nako noneho bikomeza kuko wagira ngo iyo batangaje ko haraza gukorwa ibikorwa by'iperereza wagira ngo nibwo baba babwiye ko n'ubundi bagomba gukomeza kwica abantu nkuko byakomeje kumenya n'ubundi bigarukwaho na benshi no ku mbuga nkoranyambaga. Yego, haba hari imbaraga MONUSCO yabigiye gushyira muri ibi bikorwa ngo bibashe guhagarara ko tubona umunsi ku munsi birushaho kugenda bifata indi ntera kandi akaba ari intera mbi cyane. Kugeza magingo nuko MONUSCO yishyira hagati mu ryinyo kuko n'ubundi n'ibiba nuko nabyo irabimenyeye yamara kubimenya kandi MONUSCO niyo yakagombye kuba yagira icyo ibikoraho. Kugeza magingo n'ubundi nuko nta kintu MONUSCO n'ubundi yari yatangaza kuko bw'icyinyo kubimenya ko nabiba muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'Amajyepfo. Yego, kugeza magingo ya byamaze kugaragara ndetse ukuri kwagiye hanze ko leta ya Kinshasa iri gukorana n'abasirikare baturutse Burundi nyuma y'uko Mventura isohore amashusho igaragaza bafashwe nk'abanyekongo urabona babyakiriye gute kuba abacanshuro bakomeje kuba baba benshi mu gihugu. Kugeza magingo kwa sajye wa leta ya Kongo Kinshasa bakomeje kwenda batangaza ko n'ubundi abo nabo leta ya Kongo Kinshasa ndavuga ubuyobozi bwa perezida Twari Tshisekedi Tshilombo yari yizeye ingabo za Ndayishimiye z'Abarundi zaje muri Kivu y'Amajyaruguru kugira ngo zibe ko n'ubundi zamufasha kurwanya umutwe w'inyeshyamba mu Vetia kuko nibo yari yishimikirije mu buryo budasanzwe avuga ko kuri ubu ngubu ashobora kuba bamufasha kurwanya umutwe w'inyeshyamba mu Vetia. Kugeza magingo aya rero kuba bamenyekanye ko
ara wasirikare n'umundi bagiye bafatwa mine b'abarundi ndetse n'abawazarendo ndetse n'abasirikare ba Republika ya Demokarasi ya Kongo ugashiraho n'abayefadere n'ubundi nabo bafashwe mire n'umutwe w'inyeshyamba ya Mobetrua kugeza amagenga rero nuko biri gusa nabo bigaragaye ko umutwe w'inyeshyamba ya Mobetrua ukomeje kugenda n'ubundi utsinda ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'abafatanyije mu ngamba yo kubabasha umutwe w'inyeshyamba ya Mobetrua. Yego, mu makuru wampaye ku mugoroba ndakubwira nti turaza kuyagarukaho mu gitondo wanyandikiye uti urugamba ruri kubera muri teritwari ya Rucuru hari gukoreshwa amayeri ya gisirikare adasanzwe hagati y'abawazarendo ndetse na FRDC ariko guhuza byananiranye ibyatumye imirwano yabereye muri teritwari ya Rucuru ku munsi w'ejo hari kuwa kabiri uravuga uti nta musaro byigeze bitanga kuko FRDC iri kuba yavuganye n'abawazarendo uburyo barwana bikarangira banyuranyije ndetse umbwira ko ari na hanabaye ukosa nimugoroba abawazarendo barasana na FRDC ubundi byagenze bite bwana Kawaya kugeza magenga bikomeje kwenda bigaragara ko leta kunywa kishasa ubwaje nakisanikiwe we yanamaze iminsi muri kivuye majyaruguru nimwe yabategetse ko bagomba guhindura uburyo bujyanye n'imirwanire kugira ngo barebe ko batsinda umutwe w'inyeshyamba we mu Ventura aho yabategekaga ko bagomba gucukura indaki akora mu bajya barwanira kurusha uko bajyaga barwana n'ubundi basa naho basubira inyuma bigatuma umwanzi n'ubundi akomeza kugenda yavasa asa naho akomeza kwenda n'ubundi yigarurira ibice bigiye bitandukanye kugeza amagingo ya rero ibyo bikorwa bisa naho byatangiye bitangizwa n'ura mujenerali mushya wayasimbura jenerali Peter Kirimwami kuko uyu munsi ku munsi w'ejo nibwo habaye intambara y'akataraboneka ubwo muri teritwari zigira muri eshatu ndavuga teritwari ya Nyiragongo teritwari ya Rucuro teritwari ya Masisi ubwo hatangiraga imirwano yose igatangira ku isaha imwe kugeza amagingo ya rero muri teritwari ya Rucuro nibwo habereyemo ibikorwa bidasanzwe birangira n'ubundi abawazarendo basubiranye muri ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo basa naho barasana karahava kuko bikomeje kwenda bitangazwa ko hari bamwe bagiye basiga ubuzima abandi barakomereka cyane bikabije. Yego, ibi byatewe no kwibeshya byabereye mu bihe bice byabereye muri kiriya gice cyangwa n'ubundi cyakishije n'ubundi umva bambo ni muri bambo n'ubundi nakishije ibikorwa n'ubundi byakoreye kubinda n'ubundi bigaragarije. Yego, ubu bikomeje kugenda bigaragara ko ubufatanye bw'igisirikare cya leta ndetse n'imitwe yitwaje intwaro bikomeje kugenda bifata indi ntera kuba igisirikare cya Repubulika na Demokarasi ya Kongo bisa naho kidafite ubushobozi bwo kurinda igihugu mu buryo bwuzuye nk'abanyekongo babifata gute? Abanyekongo bakomeje kwenda bifuza ko n'ubundi leta kongo kishasa kugumye kuyagirana n'umutwe w'inyeshyamba y'Mobetrua ibiganiro kugira ngo ziraangabo n'ubundi zagiye ziva muri leta ya kongo kishasa ndavuga muri FARDC n'ubundi bakajya kwihuza n'umutwe w'inyeshyamba y'Mobetrua aribo bakagombye kuba noneho baza bakajya mu gisirikare cyabo akaribo noneho babafasha gucunga umutekano ndetse bakarinda n'iriya mitwe yindi yitera ubwoba n'ubundi barizwa mu mashyamba ya Kivu y'Amajyaruguru. Yego, kugeza amagingo ya bikomeje kugenda bigaragara ko ibibazo uruhuri umunsi ku munsi birushaho kugenda byiyongera ibi ndabivuga nshingiye ku mubare munini w'impunzi ukomeje kugenda wiyongera mu butumwa wa mpaji wambwiye uti abaturage bari gunga kishishe bari kwerekeza mu bice byegereye ahangaha birimo Kibirizi na Kirima urambwira uti ariko ikibabaje cyane nta bufasha leta ya Kongo iri gutanga kuri aba baturage bimuwe mu byabo n'imirwano kugeza ubu abaturage bavuga iki kuri leta yabatereranye mu gihe yahisemo kuba yahitamo imirwano ariko ntitekereza uburyo abaturage bazahunga bazabaho kugeza amagenga y'abaturage bakomeje kugenda n'ubundi biteretse kumukishata n'ubundi bavuga ko ari abagambanyi kuko n'ubundi bikomeje kugenda n'ubundi biba basa naho babizi kuko nabo bacanciro b'abazungu ndetse nabo bawazarendo n'izo ngabo z'abarundi n'abo ba FDL kuko bose yikomatanyije na leta ya Kongo kishasa FARDC bakomeje kugenda n'ubundi bita leta ya Kongo kishasa ndavuga ubuyobozi bwa gisegeti ko n'ubundi ari abagambanyi bidasanzwe kuko basaga n'ubundi bapfanye kugenda n'ubundi babaho mu buzima butari bwiza kuko abenshi bakomeje kugenda n'ubundi bava mu byabo. Yego, ibibazo by'umutekano muke ndetse n'ibibazo by'ubukizi bwa nabi bikomeje gufata indi ntera mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru akaba ari intara igiye kumara hafi imyaka navuga ko ari ibiri iri mu cyo bise etat de siège ngira ngo abadukurikiye kubaba badasobanukiwe ibyo ari byo no gusimbuza ubutegetsi bwa gisivili bwa gisirikare no kuvuga ko kuva mu mwaka wa 2021 mu kwezi kwa gatanu
ntara y'Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'intara y'Ituri ziyobowe n'abasirikare. Ibiro bikaba byarakozwe mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bake muri bose by'umutekano muke byari biri kugaragara muri iyi ntara. Kawaya, kugeza magingo aya kuva muri 2021 mu kwezi kwa gatanu ubwo etat de siège yatangiraga mu ntara y'Kivu y'Amajyaruguru, urabona ari uwe musaruro byatanze ku bibazo by'umutekano muke byari bimaze igihe biharangwa? Byatanze kuko na Minapita Kiri Mwami ubwo nawe yisaraga ko n'ubundi yayobora y'inubundi iriya ntara y'Kivu y'Amajyaruguru, byagaragaye ko bisa naho noneho nawe bisa naho bimunaniye, kuko byagaragaye ko ari nawe wari uyoboye urugamba rw'umutwe w'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu kubangana n'umutwe w'inyeshyamba we mu Veto bikarangira n'ubundi bisa naho bimunaniye. Kugeza amagingo ya rero nuko n'ubundi bashobora kuba bakura ubuyobozi n'ubundi mu basirikare n'ubundi bagasa naho babisubiza mu baturage, bakareba ko nibura amasaha ari icyo byatanga, kuko politiki ya gisirikare n'ubundi isa naho n'ubundi ikomeje kugenda inanirwa n'ubundi kuyobora Kivu y'Amajyaruguru. Yego, kugeza magingo ya Kisekedi afite urugamba rukomeye rwo kuba yakongera gufasha intara y'Kivu y'Amajyaruguru gutekana, ariko inzira ari kugenda akoresha bigaragara ko ziri guteza ibyago abaturage. Kugeza ubu ngubu urabona ari icyo cyizere abaturage bafitiye Kisekedi wamaze gutangaza ko aziyamamariza kuyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyizere abaturage bamufitiye cyo kongera kumutora urabona kingana gite? Nabyita nka rimwe ku ijana, nabyita nka rimwe ku ijana, kuko bikomeje kugenda bigaragara ko ibyifuzo byose abaturage bakomeje kugenda batanga byo kuba yagirana n'umutwe w'inyeshyamba mu Veto ibiganiro. Kugeza amagingo aya nabyo yemeye ahubwo yahisemo inzira y'intambara, kuba abaturage bakomeje kugenda bava mu byabo bagatabaza ko babaye mu buzima butari bwiza. Leta ya Gisegete n'ubundi nta kintu na kimwe n'ubundi yigeze ibafasha, mbese birasa naho n'ubundi ari ukwikira n'ubundi ntagazijya atorwa n'abaturage n'ubundi bakiva Amajyaruguru. Kereka natwe nibura n'abaturage b'i Kinshasa, ariko bakiva Amajyaruguru ntabwo bazigera bamutora, nanjye sinzigera mutora. Yego, ubona ari uwuhe mukandida baha amahirwe? Ni Moise Katumbi. Moise Katumbi kuko yakomeje kugenda atangaza avuga yuko kuri ubu ngubu ibikorwa by'umutekano muke n'ubundi akomeje kugenda ubarirwa muri Kivu y'Amajyaruguru, n'ubundi azakora ibishoboka byose kugira ngo arebe ko n'ubundi byahagarara. Yego, ntibishobora kuba byaba inzitizi ikomeye ku munyapolitike wese wazazana igihangwa se wazazana manifesto avuga ko agomba gukora ibishoboka byose agakemura ibibazo by'umuturage? Ntibishobora kuba ibibazo by'umutekano muke wazabyitwaza wese bazabifata nk'aho ari ukubeshya abaturage, dore ko n'ubundi Kisekedi nawe mu byo yari yishesha abaturage harimo umutekano ariko ntigeze abikora. N'ubundi niko bazabifata, ariko n'ubundi nubwo ngo nta gihugu n'ubundi kiba kigomba kubaho n'ubundi kidafite umuyobozi, nubwo ngo n'ubundi azakorwa ibishoboka byose n'ubundi batari umuyobozi n'ubundi bishakira. Ariko gusa ikigaragara cyo ni uko Perezida Antoine Kisekedi Kirombo ntazigira atorwa bibaho, kereka amajwi bisa naho n'ubundi ayibye naho ubundi ntabwo yaturwa, kuko abaturage n'ubundi basa naho banyije kumwanga muri Kivu y'Amajyaruguru, kuko bikomeje kugenda bigaragara ko nabikorwa na bimwe yakomeje kugenda n'ubundi agaragariza abaturage muri manda ye n'ubundi yari isa naho n'ubundi bikomeje kugenda n'ubundi ijya ku musozo. Yego, ariko nubwo uvuga gutyo nge ndahamya ko abarimu batuye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru bazamuhundagazaho amajwi, kuko byamaze kugaragara ko mu ijambo yatangaje ku munsi w'ejo abarimu bazamuriwe imishahara, ndakeka bose bazatora Bwana Kisekedi di umuhungu wa Kisekedi Etienne wa Murumba. Gusa kigaragara cyo abangabo bashobora kumutora akosirimo igihugu kiyobora n'indi gihugu kirimo nk'abaturage bageze ngo mu 200,000 agatorwa n'abantu 100 cyangwa se abantu 200, ubwo urumva buriya yatsinda abantu batowe n'abantu 200,000 kandi noneho yatowe n'abantu 200, birasa naho ari ukwikina cyane. Ose niba abangaba ari bo yongereye imishahara abaturage n'ubundi bakomeje kugenda n'ubundi baba mu buzima butari bwiza, bakomeje kugenda n'ubundi bahumira imirwano, bamwe batangiye kugenda baterwa n'indwara z'ibyorezo, ziro nk'ubu nkanjye ejo umunsi w'ejo nibwo nababwiye ko banyambuye ibyanjye, imitungo yanjye nari mfite imushakiye amatungo yanjye barayatwara, ubu nkanjye ubwanjye ndi kurira yo kwareka mvuga ko Perezida Antoine Kisekedi Kirombo yanze kuba yagirana n'umutwe w'inyeshyamba we mu Veto ibiganiro bikaba birangiye n'ubundi ibyanjye n'ubundi binyazwe n'ubundi bikanyagwa n'abo ngabo yitwaje ko bagomba kumufasha kuba bahangana n'umutwe w'inyeshyamba we mu Veto.
kugeza magenga ya umutwe nyashya mu Ventura ubwo imirwano yabaga ku munsi wonye ku teke ya 13 nuko hanga imirwano yabereye Ibambo ndetse na Kibirizi ni muri territoire ya Rucuro nuko uvuga ngo ubwo imirwano yabaga ingabo za Republika ya Nyarwanda Demokarasi ya Kongo n'abo bafatanyije babashije kwirukana birukanwe n'ubundi muri bira bica bya kishishe berekeza irwindi aho bikomeje kandi bivuga ko isa kwisanaho imvuto n'ubundi yabasanga ikabakura. Yego, wambwiye ko abaturage nabo bahungiye Kibirizi ni mu ntera ireshya gute nibice byegeranye? Ni bice byegeranye kuko ubakishishe ujya Kibirizi wakoresha nyiro metro 2. Yego, kugeza amagingo ayo mpaye amakuru mbwira uti ubwo M23 rimaze gukura FRDC ndetse n'abafatanyabikorwa babo barimo FDL mu gace ka Kishishe, FDL yasinye ikiraro cya Rwindo, ubundi byagenze gute, ninde watanze iryo tegeko? Ubundi ubwe ni Colonel Sirikoze wa FDL ni watanze itegeko ryo kuba basa icyo kiraro kugira ngo abarwanyi b'M23 n'ubundi batabakurikira ndetse bakabagota bamwe bakaba bafatwa mbere. Yego, bagisenye mu buryo gute, bafashe amatindo n'iki barasenya cyangwa bafite ubundi buryo bakoresheje, byagenze bite? Bakoresheje amasasu, urufa rw'amasasu. Yego, kugeza amagingo aya bikomeje kugenda bigaragara ko M23 iri gutabariza abaturage bakishishe, ibindi bivuga nshingiye ku itangazo ryari rishyizwe hanze na Lawrence Kanyuka aho yagaragaje ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byakozwe. Iki kibazo gihagaze gite ugana Kawaya? Iki kibazo uko kifashe nuko ngo bakomeje kugenda bigaragara ko muri Kivu y'amajyaruguru akomeje kwenda habera ubwicanyi budasanzwe, none M23 ikavuga ko igomba gukora ibishoboka byose ikirwanaho mu gihe leta ya Kongo Kinshasa yigabye ibitero ndetse ikaba yaharanira no kuba yacunga umutekano w'abaturage nk'uko bikomeje kugenda bigarukwaho na benshi yuko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje kunoza zigaragaza ibikorwa bitari byiza birimo no kuba bahohotera abaturage n'ubundi bakomeje kwenda bava mu byabo, dore ko bitewe n'imirwano abaturage bakomeje kwenda bava mu byabo basa naho bari guhunga, none bamara guhunga ariko bari guhunga babanje gusenyerwa amazu, ndavuga uko sikoye 25 n'ubundi yagiga bibitiro bidasanzwe itira amabombe ku mazu y'abaturage agasa n'asenyuka ndetse n'ibikorwa remezo byabo bikagenda bisenyuka, ndavuga harimo ibitaro ndetse n'amashuri n'insengero. Ubwo abaturage none muko guhunga kwabo nuko aba bamwe mu barwanya umutwe w'umutwe wa FDL ndetse n'abazalendo ndetse n'ingabo za leta ya Kongo Kinshasa bari gusa naho basubira inyuma bakagenda bagasenya amazu y'abaturage, bityo abaturage n'ubundi bagasa naho babaho mu buzima butari bwiza kandi leta ya Kongo Kinshasa ikomeje kugenda n'ubundi ibarebera. Yego, kugeza ubu ngubu M23 imaze igihe kinini itabaza imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu bikomeye, ariko kugeza ubu ngubu abo baturage M23 itabarizwa baracyababazwa ndetse bari kugirirwa nabi nta butabazi butanga, ubundi ubona amaherezo azaba yahe kuri iki kibazo cyakomeje kugenda cyirengagizwa bwana Kawaya? Ubundi amaherezo y'iki kibazo nuko umutwe w'inyeshyamba M23 umunsi uzabafashe Kivu y'amajyaruguru yose, ndavuga nimwumva Kivu y'amajyaruguru nuko izaba yafashe umujyi wa Sake ndetse ikarenza igafatana n'umujyi wa Goma, ndavuga umujyi wa Goma uherereye muri teritwari ya Nyiragongo ndetse ukaba n'umujyi mukuru wa Kivu y'amajyaruguru, ni ukuvuga ngo igihe umutwe w'inyeshyamba M23 uzabafashe uriya mujyi wa Goma niho hazahita hatangazwa ugutsindwa kwa perezida Antoine Tshisekedi Tshilombo, kuko naza bafite noneho yabigarukiriza noneho bityo ahita asaba umutwe w'inyeshyamba M23 kuba bagirana ibiganiro nk'uko byatangajwe na perezida w'umutwe w'inyeshyamba M23 Bertrand Bisimwa, avuga ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo igihe izumva ko umutwe w'inyeshyamba M23 wafashe umujyi wa Goma bo bazihamagara umutwe w'inyeshyamba M23 kuba bagirana nawe ibiganiro nyuma yo kuba haza bahata amaze gutangaza intsinzi ya M23 n'ubundi kiza ifashe umujyi wa Goma. Yego, ariko ikibabaje ntabwo ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bigaragara mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru gusa, kuko n'ubundi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo Abanyamurenge nabo bari guhohoterwa, urumva ko ni ibikorwa n'ubundi biri kugaragara mu bindi bice, urumva gufata intara ya Kivu y'Amajyaruguru ntabwo byakemura ikibazo? N'ubundi ni ukuvuga ngo biriya byose bikorwa kugira ngo n'ubundi bagaragaze ibikorwa bitari byiza n'ubundi ngo M23 ikomeje kwenda ikora muri Kivu y'Amajyaruguru, bityo M23 n'ubundi igiye gufata intwaro kugira ngo irebe ko yakwirwanaho, ni ukuvuga ngo yazifashe kugira ngo irwane ku baturage n'ubundi bakomeje kugenda bakoresha ururimi rw'Ikinyarwanda ndetse
ndetse n'abacage n'ubundi bavuga ko ari abanyamurenge n'ubundi bakonyekunda bakorerwa ibikorwa byishwa urubozo sibyo gusa rero kuba mu 23 n'ubundi ise nawe yatangije urugamba rw'ubundi gupfa yarwanirira abaturage n'ubundi muri kivu y'amajyaruguru sukiwe ko muri kivu y'amajyepfo nawe icyo kibazo gisa nawe gihari ahubwo nuko ngo muri kivu y'amajyaruguru no byakomeje kugenda bigaragara inshuro nyinshi nuko ngo umugerere mu 23 n'ubundi zarise nawe yafashe umugi wa Goma ndetse leta yakomeje ikaba yakomena inzira y'ibiganiro ni ukuvuga ngo ibyo bibazo byakomeje bikomeje kandi bigaragara muri kivu y'amajyepfo yishwa rubozo ku baturage n'ubundi b'abanyamurenge ndetse no muri kivu y'amajyaruguru ntago bizigira bigaruka kuko amasezerano n'ubundi bazagirana ni uko nyine n'ubundi byo ngibyo byacika ntibyongere kubaho Diego kugeza amagingo ajya bikomeje kugenda bigaragara ku munsi ku munsi leta ya Congo ikomeje kugenda izana imbaraga za gisirikare ibindi bivuga nshingiye ku mubare munini w'abarwanyi bakomeje kuzanwa mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru nyamara haragihagaragazwa izindi nzira zarangiza ikibazo ndavuga nk'umuryango wa East African Community wari wagaragaje ko impande kurunguzi zitumvikana zaganira ariko ibi byose bikaba byaratewe umugongo abaturage ubundi bo igitekerezo cyabo kuri ingingo nyuma y'ibyo bari kubona niki ubundi abaturage bo ubundi nta muturage wifuza intambara mu bintu byose bibaho usibye baraba wazarendo baraba byaba wazarendo nyine bagaragaza yuko nyine hakagombye kuba habaho intambara yo kuba barwanya umutwe w'inyeshyamba mu vitiba ariko abaturage bo usanga abenshi ku rugero rwa 63 ku ijana babifuza ko leta mu Kinshasa yagirana ibiganiro n'umutwe w'inyeshyamba mu vitiba bityo amahoro akaba yagaruka mu bice bigiye bitandukanye bya Kivu y'amajyaruguru ndetse no muri Kivu y'amajyepfo akomeje kubona n'ubundi hagaragara ibikorwa bitari byiza byo byica rubozo ni ukuvuga ngo rero ndabona n'ubundi bisa naho bishyira ko leta kumukisha sa n'ubundi yakwemera ibiganiro hagati y'umutwe w'inyeshyamba mu vitiba kuko mu vitiba yo urebye irwanira uburenganzira bwa muntu muri Kivu y'amajyaruguru ariko nivuga muri Kivu y'amajyaruguru ntabwo nibagiye muri Kivu y'amajyepfo kuko biko nawe akomeje kwenda agaragara naho yishwa rubozo kuko nuko nkwiye mu 23 n'ubundi n'abarwanyi bahoze mu ngabo za Repubulika iharanira demokarasi ya Congo FRDC nuko ngo mu gihe hamaze kumenyekana akarengane kakomeje kugenda gakorerwa ababyeyi babo batuye muri za Rucuro za Nyiragongo ndetse na za Masisi n'ibindi bice bigiye bitandukanye nuko ngo bafashe ikintu cyo kuba bakwigobotora kuri leta ya kumukisha FRDC bafata icyemezo cyo kujya gufata intwaro kugira ngo barebe ko barinda umutekano w'abaturage ndetse no guharanira uburenganzira bwabo kugeza igihe leta ya kumukishasa izemera ko n'ubundi leta umutwe w'inyeshyamba mu Repubulika ko nabo bagirana ibiganiro dore ko bakomeje kugenda batabariza amahanga bayereka ko muri Kivu y'amajyaruguru n'ubundi bakomeje kugenda bakorerwa ibikorwa bitari byiza aho amahanga nayo ubwo yasabye leta ya kumukishasa kuba yagirana n'umutwe w'inyeshyamba mu Repubulika ibiganiro nubwo leta kumukishasa n'ubundi yabirengeje ingohe ikitabaza ingabo z'amahanga harimo abacanshiro b'abazungu ikitabaza za SADC ikitabaza na East African Community ariko niba East African Community mwumve ingabo z'abarundi kuri ubu ngubu zifatanyije n'ubundi mugamba n'ubundi bahanganyemo n'umutwe w'inyeshyamba wa mu 23 nubwo bakomeje kugenda n'ubundi bahasiga ubuzima ku bwinshi ndavuga ku ruhande rw'ingabo z'abarundi Yego kugeza ubu ngubu byagiye bigaragara ndetse nayo warabitubwiye ko mu 23 agishyiraho ubuyobozi mu bice genzura by'umwihariko muri groupement ya Kibumberere muri territoire ya Nyiragongo ubu buyobozi ubona ari igiki bwagiye bufasha abaturage urebye ubwo buyobozi icyo bwagiye bufasha abaturage n'ubwo ndatuye muri Kivu y'amajyaruguru ndavuga muri territoire ya Nyiragongo ni ukumva yuko bagomba kubahiriza amategeko ndetse n'amabwiriza bahabwa n'umutwe w'inyeshyamba mu Ventura bityo bikabafasha kuba nabo ubwabo babaho mu mudendezo bakishima ndetse n'ibikorwa byabo n'ubundi bikaba byakomeza kuko ni ukuvuga ngo kuri ubu ngubu nuko hashyizweho amasaha n'ubundi agomba gutangirira akazi n'iyo akazi kagomba gusorezwa n'igihe baba bagomba gutahira kugira ngo ejo umwanzi ataza kubaca muri humye ndavuga aca umutwe w'inyeshyamba mu Ventura n'ubundi muri humye byitwaje ko nuko abaturage bashobora kuba batashye mu masaha y'ijoro Diego kawaere kangu ushimire cyane ubwo ukomeza udushakire n'andi makuru ugenda tugeze wa update nkuko bisanzwe Murakoze cyane